gikoni, mba ndi kubereka ukuntu bateka, mba ndi kubereka indyo zigiye zitandukanye. Ariko navuze se why not? Kuki ntajya ngenda n'ahantu ngo ntembere, ngende mbereka ibyiza byo mu Rwanda, ngende mbereka ahantu hagiye hatandukanye? Nabyo niyo mubona bibashimishije, muri commentaire mujye mukomeza mumbwire, kuko ndibaza ko twajya tugenda ahantu henshi hagiye hatandukanye, ngenda mbereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ahantu heza. Ubutaha rero ikintu nzakora, nzabajyana muri filime, nzabinyuza muri filime, turebane filime muri Canal Olympia, mbereka ayandi ma activité menshi ari hano. Muraho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nk'ibisanzwe mumaze kumenyera ni Mami Belle. Uyu munsi rero nifuje kubatembereza muri Canal Olympia. Nifuje kubatembereza ngo mbereke ukuntu hameze, jardin yaho, ukuntu hari ama activité agiye atandukanye. Uyu munsi rero niho ngiye kubajyana, mugumane nanjye, mugende munkurikirane, mukore subscribe, comment, like, share, dukomeze tubane nk'ibisanzwe. Nongeye kubaha ikaze kuri YouTube channel yacu. Ndibaza ko aho muri mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. Uyu munsi rero ikirere cyabyutse kimeze nabi, cyabyutse kimeze nabi, habyutse hagwa imvura nyinshi, ariko kubera ukuntu nari napanze ko uyu munsi ngomba gushimisha abakunzi banjye nkabatembereza, navuze ibyo ari byo byose ngomba kugenda tu. Uyu munsi rero nasohokeye he? Uyu munsi nasohokeye Canal Olympia, nifuje kuhabatembereza. Aha hantu ni heza, banyakiriye neza, bafite serivisi nziza, bafite jardin nziza, hari akayaga, umva nshuti zacu ni heza pe! Bakagira ama activité menshi agiye atandukanye, berekana amafilme, hari tennis, hari golf, hari football, hagiye hari ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko ni heza ndahabatuye. Namwe mwifuza kuhatemberera mwazahatemberera nta kibazo, bafite serivisi nziza, bakwakira neza neza cyane. Ariko hagati aho hari ahandi hantu nagiye njya, hari ahantu biba bitemewe bakwemera kwinjira na kamera, byangiye bingora, ariko finally nahabonye. Ahantu ni heza rero, nifuje kuhicara ndi kubaganiriza, ndi gufata udusinakisi twanjye buhoro buhoro, tunaganira. Munambwira, mujye mujya muri commentaire, mumbwire ikintu mwifuza najya mbakorera, ahantu mwifuza najya njya, nzajya mbibakorera. Ndi hano ku bwanyu. Mfite udusinakisi twanjye hano rero ndi kurya. Nari mbakumbuye, mba nkumbuye kubaganiriza. Mba uzi ko niyo munsi ntaje kubaganiriza, mba numva wapi, mba numva nta kigenda. Uyu munsi rero murabizi ko ibisanzwe byanjye mba ndi mu gikoni, mba ndi kubereka ukuntu bateka, mba ndi kubereka indyo zigiye zitandukanye, ariko navuze se why not? Kuki ntajya ngenda n'ahantu ngo ntembere, ngende mbereka ibyiza byo mu Rwanda, ngende mbereka ahantu hagiye hatandukanye. Nabyo niyo mubona bibashimishije, muri commentaire mujye mukomeza mumbwire, kuko ndibaza ko twajya tugenda ahantu henshi hagiye hatandukanye, ngenda mbereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ahantu heza. Ubutaha rero ikintu nzakora, nzabajyana muri filime, nzabinyuza muri filime, turebane filime muri Canal Olympia, mbereka ayandi ma activité menshi ari hano. Ubutaha nicyo kintu cya mbere nzakora. Uyu munsi byo nahisemo gukora iki? Kwicarira muri jardin, nkafata akayaga n'udusinakisi twanjye, tunaganira buhoro buhoro. Abasohokana n'abafite abana bahaza, harimo imyidagaduro igiye itandukanye, bakishimana n'abana. Iki wabonye hano hantu kidasanzwe? Ikintu nabonye hano kidasanzwe, haratuje. Icyo cya mbere, haratuje, hari akayaga, harasa neza, bafite jardin nziza. Umva, ahantu nahakunze cyane, nahakunze. Ahantu heza mwajya musohokera muri wikendi. Nabibabwiye ko ngiye kuzajya mbatembereza ahantu hagiye hatandukanye heza, nzajya mbereka ibintu bigiye bitandukanye. Mushobora no kwibaza muti: "Ese ko tukumenyereye mu gikoni uri guteka, uyu munsi byagenze gute?" Ntabwo nabireka rero guteka, nabyo nzajya mbikora, ariko nahisemo yuko nifuza ko najya nanabatembereza n'ahantu hagiye hatandukanye, nkagenda mbereka ibintu bigiye bitandukanye, ahantu mwajya musohokera muri wikendi. Niba ari ahantu namwe mwifuza yuko najya mbereka, mwanyandikira muri commentaire mukambwira tuti: "Mami Belle, turashaka ko uzatwereka aha n'aha, turashaka ko uzadutembereza aha n'aha." Najya mbibakorera. Ndi hano ku bwanyu, ndabakunda cyane, kandi mbibutsa gukomeza gukora subscribe, comment, like, share, mukomeze mushyigikire. Ikindi kintu mbasaba, inshuti zacu, mujye mureba video zacu muzirangize. Turabasaba mujye mureba video zacu muzirangize. Ibi bintu biba bigoye cyane rero, mutadushyigikiye ntaho twagera. Mujye mudushyigikira, ndabibasabye. Uyu munsi rero ni ahangaha nsoje video yanjye y'uyu munsi. Ubutaha ndashaka kuzinjira muri salle ya filime, tukarebana na filime, nkakora ayandi ma activité hano agiye atandukanye. Byose nzagenda mbibereka muri part 2. Murakoze rero, ni aka.